Kagame, Nalobi na ye, Asuka wana, Mabe asali na peyi na biso ekoki, soki a continue, akozwangai mabe. Yango, Nalobi na bino, bana. Ladi umwe munsi turi ku itariki umunani z'ukwezi kwa 12 mwaka wa 2023 tukaba twinjiye mu studio za radio umwe tujyatumanuka mu karere k'imirwano mu burasirazuba bwa Congo cyane cyane mu majyaruguru muri Kivu ya majyaruguru aho umunsi w'ejo hashize yari intambara zikomeye cyane ariko zikaba zari ziriwemo aho RDF 23 bari bafashe iriya mutwaci berekeje aho bita rubaya intambara ariko zikaba zikomejemo cyane ijoro ryose ntabwo ryaje kugendekera M23 RDF neza kuko kuva mu masaa 12 saa moya saa mbiri bombardement zari zose aho FARDC na Wazalendo barimo gushaka kongera kwisubiza ibice byose byafashwe na RDF M23 arabakeneye kumenya bati se iri juru ryaraye ryifashe gute byagenze gute ku manywa nk'uko bwari byagenze ku munsi mw'ijoro ryo ku wa gatatu bishyira ku wa kane nibwo RDF 23 kuva masaa 8 z'ijoro batangiye kwataka bari baje ari benshi cyane bigaragara ko 23 yabonye umusada wavuye mu Rwanda byo byumvikana hari hiyongeyemo wasika ashobora kuba ari hagati y'umubiri 36 kubera ko imbaraga zaragaragaye cyane hariya ku za Mushaki ku hafi na za Trois Antennes muri ya misozi byagaragara ko cyane rwose ingufu zaje ari ingufu zavuye hanze atari ziriwe zari ziriwe zirwana uwo munsi bakaba barafashe rero mu by'ukuri kubera ko hari Bazalendo na FARDC bari babirotiyemo ndetse na ziriya ngabo z'Abarundi ariko ibyo byose akaba ari amastrategi abarimo gukorwa kugira ngo baze kubona uburyo bugaruka kwivuna umwanzi niko byagenze rero ku munsi wo ku wa kane barahiriwe nibyo ariko umugoroba waje nabi kubera ko FARDC na Bazalendo bagarukanye ubukana bukomeye cyane aho barimo barashisha ibunda bikomeye barasa amapozisiyo yaramaze gushingwa na RDF M23 cyane hari aho bita Karuba ndetse na Misekera aho ngaho rwose mu masaa moya barimo bakubitwa biteye ubwoba cyane amabombe ni menshi cyane ku buryo twakomeje kuba noneho M23 RDF barimo birotira mu mapozisiyo bari bafashe kubera ko barimo barahagwa ari benshi cyane mu iri joro ryashize ryo ku wa kane ushyira ku wa gatanu FARDC kayimo ikoresha imwe mu bibunda birimo na bya rokete bya FARDC bapirona amapozisiyo yubatswe na M23 muri ziriya nkengero za Mushaki cyane cyane hari abiza Karuba ndetse na Musekera bakaba barimo rwose bigaragara ko M23 RDF barimo kuretira barimo bara withdrawinga barimo baratabanyika rwose kubera amabomba arimo babana menshi cyane ku buryo turimo twibaza tuti buraza gucya bimeze gute akanya turimo tuvugana ni saa sita z'ijoro zahari zo muri Congo mu masaa sita z'ijoro imirwano irimo irakomeje cyane aho twarimo tubona ko mu by'ukuri RDF 23 nk'uko twayivuzemo rwano no kugira ngo ingabo za SADC ngo zizajye kuhagera bafite aho bita Rubaya ariko si ukabona ko mu by'ukuri uko bizakunda bitarimo kugaragaboneka kubera ko intambara ni nyinshi abapfayemo barapfa rwose bombardement ku munsi wa kane zari ziriyemo mu gitondo za Skoy ariko aka kanya ukabona ko umuntu mugoroba noneho kakajorojoroka ko ku wa kane ushyira ku wa gatanu hakaba harimo amabombardement rwose ya FARDC bigaragara ko barimo gukoresha ibibunda bikomeye cyane mu kuderuja no mu gushwanyaguza amapozisiyo yashyizweho uyu munsi w'ejo ku wa kane nyine yari yashyizweho na RDF 23 haba mu nkengero za Mushaki Karuba Musekera bikaba ari ibintu biturika cyane rwose imirwano irakomeye cyane RDF 23 nabamenyesha ko bitaremo kuborohera
gitondo nibyo koko mushoki bari bayinjiyemo ku buryo busa n'ubutunguranye kubera umusada bari babonye w'abasirikare biyongeyemo batari munsi y'ibihumbi bitatu na bitandatu ariko ukabona ko noneho ibi byose bombardement za FARDC irimo kurwana no kugira ngo yongere kwigarurira mushaki tukamo twibaza uko bibuze gucya bimeze gute kubera ko Mozalendo na FARDC nabo bagarukanye ubukana bukomeye cyane kandi ukabona ko bari abahungu ba RDF M23 barimo gutabanyika bombardement zibamereye nabi muri Karuba muri Misekera bibamereye nabi kubera yuko n'amapozisiyo bari bahashinze mashyashya ariko ukabona ko bombardement za FARDC zirimo kuyashwanyaguza zirimo kubatagaranya zikabatatanya bigaragara ko ntawe uzi uko buri buze gucya umunsi w'ejo ku wa gatanu ushobora uracyana yandi ko bigenda kose kuko FARDC bigaragara ko yariye karungu ko byanze bikunze igomba kwisubiza hariya ahantu izi ntambara rero twakomeje kugenda tuzireba abanyarwanda nyarwandakazi twabwiye ko turabizi neza ko Kagame arimo kubabwira ati njyewe yabwira abamubaraka ati ngiye ku kiguzi icyo ari cyo cyose ndashaka za Sadeke izajye kuhagira abahungu banjye bicaye hariya muri Rubaya FARDC nayo na Wazalendo bati ntabwo bizakunda nubwo hazagwa umwana w'umuhungu ariko twebwe icyo turi cyo turimo turarwanira gakondo yacu ntabwo tuzatera ibisoni no gupfa dupfiriye gakondo yacu zikaba ari intambara tubona ko zikomeye cyane afite icyo zirimo gucura kubera ko Kagame gutanga no kugira ngo arebe ko ingabo za Sadeki zazahagira amaze kwigara biriya bice byose yahozemo ariko byose bikaba biza bimugora cyane kubera yuko dukomeje kubona bombardement zo muri aka kanya saa moya saa mbiri zo kuri uyu wa kane ukiri uwa gatanu ku misozi ya ishyikize mushaki hariya bombardement zimeze nabi cyane Karuba Misekera naho rwose ukabona ko hari imirambo irimo kuhagwa muri aka kanya rwose turimo tuvugana kubera bombardement zimeze nabi z'ibibunda cyane cyane ziriya za rokete nibyo barimo gukoresha barasa cyane rwose ku mwanzi bigaragara cyane ko umunsi wose ziriya drone ziriwe zikurikirana amakuru zireba aho barimo gushinga amapozisiyo hose ukabona ko noneho uburyo barimo bapironamo mu iri joro saa moya saa mbiri saa tatu urabona ko ni mu ijoro ukabona ko barimo gupirona ahantu harangije kuba tageti donc nuvuga ko ziriya drone zarangije gufata amakuru mbere y'igihe ku buryo noneho ubona ko na pironaje zirimo zikorwa zifite precision rwose direct muri maposition yashinzwe na RDF 23 ndetse tukaba dukomeje kubona n'amakuru avuga ko very soon turibuze kuza kubona ni amasaha arimo kwibara gusa nyuma y'itariki 8 mu saa sita z'ijoro bishobora kuza guhinduka aho tuza noneho kuza kubona za drone zitangiye kwambara amabombe ndetse na za misile nazo ziratangira akazi kuko ibi byose turimo turabireba wareba uburyo bombe zimaze ziraswamo ukabona zigenda zigwa neza neza muri ya maposisiyo yashinzwe na RDF 23 uyu munsi ubwo bamaze gusa n'abafata turiya duce twa mushaki ukabona ko mu by'ukuri ikintu bita bombardement ziri pesi barimo rwose bacugunya ibibombe bikagenda bikagwa neza mu maposisiyo mashyashya yubatswe na RDF 23 ariyo mpamvu ubona bataye amaposisiyo barimo rwose nabo barimo gutabanyika baca impande n'impande bikwereka ko izi bombardement za FARDC zibaguye nabi kuno mugoroba ntabwo tuzi uko ari buze gucya rero buri buze gucyana yandi uko biragenda kose abanyarwanda twamenyesha ko ziri intambara zikomeye cyane buriya mugabo wa Kigali arimo kuvuga ati ku kiguzi icyo ari cyo cyose mbaraka ku kiguzi icyo ari cyo cyose kabarebe mugomba kohereza abana bapfa bagapfa ariko tukagera ku ntsinzi yihuse bariya bagabo ntibazansuzugure nibwo ari abagabo ba Sadeke ntibazancishemo ijisho ariko ukabona ko mu by'ukuri FARDC ibi byose byabaye harimo n'amareprise strategike bagiye bakora kugira ngo bahareke barekere kiriya gisirikare cyo mu kirere kiza gukora akazi neza kitonze cyane cyane ko tubona ko noneho mwaka kanya bombardement zirimo ziba zifite amakuru rwose zirimo zivana kuri bya za drone ziri hejuru hariya zirimo gukurikirana pozisiyo kuri pozisiyo ahantu hose hashinzwe pozisiyo hari hose bari bizeye ko ari strategike harimo harapironwa ubu harimo harasasu n'isasu banyarwanda abanyarwandakazi akandi twabuze twabwira ko izi ntambaro zikomeye turimo tureba gutya abantu bakaba biriwe bogeza i Kigali rwose ngo bafashe mushaki ariko icyo batari bamenya ni uko ahubwo noneho b'abahungu ba RDF 23 biteretse ku karubanda aho noneho bagiye kubapirona no kubarasaho byeruye bari mu maposisiyo yabo mashyashya bari batangiye kubaka ibi ngibi rero tukaba twabuze tubabwira tuti gufata mushaki ntabwo ari ukuyifata ahubwo yabayeho repuri
strategique kugira ngo bakururiremo noneho nibatangira kwisunganyamo hamwe za ma bombardement ya za drones ziba zibakurikirana aho urimo guca no gutarasa ziriya position zabo noneho baze kubarasa babitegeye kandi babareho baherereye niko bimeze rero uyu mugoroba iri joro turimo tubabwira rwose bombardement zose nabamenyesha kuko burajya gucya dufite andi makuru atandukanye nayo mwaye mwirirwanye no munsi ko RDF 23 bafashe mu mushaki ariko twatukubona ko mubikura ahubwo noneho ari ibintu bibi cyane birimo kubabaho kubera yuko bombardement zirimo ziba byanze bikunze bazarendo na FARDC babivuze kwishyuza mushaki kutwe kutu ibyo byo rwose ntabwo ari data turimo turabireba twatwibara tuti hagati aho ngaho umuntu bita Paul Kagame na Rubaya azemera apfusha abantu mushaki yabaye mushaki kuva ku wa mbere mwabonye aba RDF bahaguye ku wa kabiri mwarabonye ku gatatu mwabonye ku wa gatatu mu ijoro saa munani amenamo abandi basirikare benshi cyane abampaye mu makuru bambwiye ko bari hagati ya batatu na bitandatu ariko aba bose bombardement turimo tubona mu iri joro ryo ku wa kane rishyira ubwo ku wa gatanu biribuze gucyana yandi rwose banyarwanda banyarwandakazi umwana akaba ageze aho arira nyina ntiyumve isasu riri hariya hafi ya mushaki ntabwo ari ibintu by'imikino cyane aho turimo tuvuga tuti Kagame na RDF barashaka intsinzi yihuse cyane kandi ikigaragara cyo ni uko izatwara ikiguzi ku bana b'abanyarwanda banyarwanda banyarwandakazi rero kuko duba tubabwira radiyo ubumwe ibihababereye bakurikirana byo batazagira ikibabeshya mwabuze mubona abantu bamarasha no menshi y'ikigali mu guserebretinga ngo bafashe mushoki ngo bishe abarundi benshi bagize gute ariko ibyo byose nababwira ngo iyi ntambara nibwo igiye gutangira ahubwo tugiye kwinjira mu kibuga ndakeka ko arubitre ari hafi gusifura umukino noneho gatangira nk'uko rero bisanzwe muri kumwe nanjye Francois mutuye mu ngo ku buhanga bwa radiyo ubumwe turakomeza bakurikiranira iby'ino ntambara cyane cyane ko tubona ko mu ijoro ryo kuwa kane nyuma ya saa sita z'ijoro itariki umunani ziba zigeze aho za ngabo za isi zagombye kuba zagiye tukaba dufite rero amakuru menshi cyane tuzavuga umunsi w'ejo kuwa gatanu ku gatandatu kubera ko izi ntambara tubona ko zigiye gufata izindi ntera zigiye gufata urundi rwego kubera ko tubona ko FARDC irimo kuzibukira kugira ngo ibone uko irasa umwanzi muri buze kuza kubibona abishimiye ko bafashe mushaki nababwira iki babe bitegura kongera gusubira mu marira kubera ko bombardement turimo tureba iri joro ritari buze kubasiga amahoro ejo mu rukerera umunsi w'ejo ku gatanu tuzabwirwa andi makuru atandukanye n'ayo mwararanye murakoze mwe kumwe nanjye Francois mutuye mu ngukuruzi bwa radiyo ubumwe naho ubutaha